Okay, inshuti zacu mudukurikira kuri kamera za Market Media Rwanda ndetse na Basangwa Official, tubanje kubasuhuza cyane. Muraho neza, Nyagasani Yesu nabane namwe. Njyewe rero mukurikiye kuri kamera nitwa Basomingera, ndicyogere mu nkuba habicyaduka bagashigisha buryo ndenzo y'imirindi. Nkanda gihacika icyena uhabonye tuyu n'umugabo koko. Buriya cyane nka cyantwara cyanjana nkatura ku ishyamba, haba iteka ryose mbategurira ibiganiro byiza byuje ubuhanga no gupfura. Nitwa rero Nshimiyimana Jean Damascene, nkaba ndi kumwe namwe mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Murakoze. Dieudonné Usengimana, tubaze iminsi tuganira n'undi tugiye gukomeza tuganire. Hanyuma kandi turabashimira ko ni mwebwe mudutera imbaraga zituma dukora ibingibi dukora. Mukomeze mukore subscribe kandi nubona ikiganiro ugisangiza abandi kugira ngo nabo bamenye aya makuru tuba tuvuga, kandi nawe nugira amakuru ufite ujye utumenyesha, ntabwo birujijwe. Urakoze cyane. Mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi turaganira ku bijyanye ni politike. Twasanze mu buzima bwose tubamo ari politike. Reka rero dutangire ikiganiro cyacu tugitangirire Tanzania. Ubu tuvugana njyewe meze neza nk'wicaye muri Tanzania. Dusuza n'inshuti zacu ziri muri Tanzania zidukunda cyane, abari mu mpande enye z'igihugu cy'u Rwanda no hanze yacyo, turabasuhuje cyane kandi tubaha ikaze muri iki kiganiro. Umaze igihe warabuze, ntabwo naguherukaga. Nari mugiye mu tuntu twinshi, ariko kandi ntabwo kwari uguhuga gusa, nanakurikiraga. Yego. Mu minsi ishize nabonye itangazo rya Tanzania ko wari ukomeje ko tugiye kuvuga kuri Tanzania. Yego. Tanzania rwose ni igihugu cyiza, ni igihugu cyiza rwose kinini, ariko burya Tanzania ni igihugu utamenye ibyacyo. Gute kandi? Ariko uza agashya kawe muri Tanzania ejo. Tanzania ni igihugu ntabwo ushobora kumenya uko kimeze. Ariko nakazu yazo urebye bya bindi byanditse mu byahishuwe abasoma Bibiliya ngo niba udakonje kandi ngo urakazu yazo bagiye kukuruka. Uriya warukaga aramutse arutse bwa mbere yaruka Tanzania, kuko buriya Tanzania ntikonje ntinabize. Ntabwo ushobora kumenya ibyayo, bagira utuntu bifitiye cyane, ariko ngo two gukunda igihugu noneho bigatuma hari ibintu bakora ibindi bihugu bidakora. Kuko iyo perezida w'igihugu atanze itangazo ngo nta munyamahanga wemerewe kudoda inkweto, urumva si ugushinga hoteli. Ushinze hoteli bayikwemerera nta kibazo, urumva. Yego. Ntabwo wemerewe gucuruza mituyu, ntabwo wemerewe gucukura amabuye ngo biciriritse. Iyo bakubwiye biciriritse ntabwo ari ukuvuga ko ufite kampani, ahubwo wa wundi ujya mu kirombe n'agasuka. Umwe wagiye ufashe agasuka akajya mu kirombe gucukura n'ikarayi, nta munyamahanga wemerewe kubikora. Ariko nibyo nje Tanzania hano ndashyigikiye, nta munyamahanga wemerewe gucuruza miti, gucuruza ifu. Ahubwo numvise ko nta n'umunyamahanga wemerewe gucuruza mu isoko imbere muri Tanzania. Wacuruza inkweto, wacuruza imboga no hanze yaryo, wacuruza mbese utuntu twose wacuruza muri Tanzania uri umunyamahanga ntubyemerewe. Ni igihugu rero ntabwo giha karibu abanyamahanga, ni igihugu cy'abanyatanzania, nicyo bishatse kuvuga. Kandi n'abatanzania bafite ukuntu biyumva. Hari umutanzania umwe twigeze guhurira ahantu mu bintu byari bimeze nk'ingando ukuntu yajyaga kwivuga, sisi kwetu Tanzania. Ni ibintu bisa nk'aho ari iby'iyobokamana twabagamo, twari turimo, urumva. Ariko akavuga ukumva kanazemo aka politike. Sisi kwetu Tanzania nchi ya amani. Bivuze ngo ugatekereza uyu mutipe. Ariko tugaruke gatoya kuri politike ya Tanzania. Tanzania urabona ko muri Afurika ndetse hirya no hino ku isi
hari kuvuga ikibazo cy'ubushomeri bukabije mu rubyiruko. Tanzania rero muri gahunda cyangwa se mu ngamba yafashe zo kugabanya ubushomeri mu rubyiruko no mu baturage bayo, harimo guheza abanyamahanga kuza gufata ya mirimo y'abenegihugu. Ibaze tuvuga nk'umunyarwanda avuye mu Rwanda agiye gucuruza amayinite muri Tanzania. None se umutanzaniya we kuki atayacuruje? Hoya ibi ngibi rero leta yamaze kurimita abanyamahanga kuko bari bamaze kwiganza kuba benshi mu uzi ikibazo kizavuka muri Tanzania uzajya kugura amayinite utege taxi. Nta kibazo ariko nta kibazo kuko niba mu Rwanda abantu uzi bacuruza amayinite b'abanyamahanga ni bangahe? Genda kugira ngo twumve ko Tanzania yakoze amakosa. Mu Rwanda uza abanyamahanga bangahe ariko ntabwo tubabuza. Nyine ni bangahe? Ntabwo tubabuza. Hari imirimo y'abenegihugu. Nyine hari imirimo y'abenegihugu ariko n'abanyamahanga iyo bayikoze ntabwo twe mu Rwanda ntabwo twe tubabuza. Uziko muri Tanzania ko mu Rwanda tugira n'indangamirwa z'abazungu. Uziko muri Tanzania ubanza wumva ariko kubindaya tugite tubivuga uko biri. Kubindaya muri Tanzania mu bintu bibujijwe ntibibujijwe. Nyine ariko muri Tanzania ibyo biremewe. Uzasanga indaya y'umunyamahanga nayo ifite urwikekwe bazayifunga nayo. Ariko ujya mirimo yose ujya kuryamana n'abagabo ba Tanzania iwanyu ntabaha. Oya tugaruke urimo uradutwarira abakobwa bacu, urabatwara abakiriya utume baba bashomeye giwanyu. Twebwe igihugu cyacu kirafunguye, buri wese araza agakora. Tanzania rero nuko nguko nayo makuru yayo nayo ngayo yayo ibintu barabishagaraje n'akazi k'ubuyede. Reka ntabwo byemewe. Nta munyarwanda wemewe akazi k'ubuyede cyangwa se umunyamahanga gusa. Abanyamahanga bose nta munyamahanga wemerewe akazi k'ubuyede muri Tanzania. Kandi buriya mubwira ikindi kintu abantu bamwe batazi. Ubundi mu bindi bihugu umwana uvukiyeyo bivuga yuko bavukanye ahisa abumwene. Hari ubwenegihugu bw'aho yavukiye n'ubwenegihugu buri natari bw'ababyeyi. Muri Tanzania si uko bimeze. Niyo wowe papa wawe yaba yaravukiyeyo yarangiza akakubyarirayo, sibyo? Yego. Akaba amaze imyaka 70 avutse. Anariyo avutse ariyo nyine. None akaba yarakubyariyeyo umaze 30. Nta bwenegihugu bwa Tanzania ushobora kubona uri umunyamahanga. Bivuze ko bakora. Ariko niba waravutse uri kubabyeyi ukavuka ku babyeyi b'impunzi, iki tukivuge muri mu nkambi y'impunzi, muri gufashwa na HCR n'abo bana bazavuka n'umushaka muzataye wabo, muzataye iwanyu muri impunzi. Umuntu wagiye ari nk'umucuruzi atuye afite ubwenegihugu bwa Tanzania, ntabwo babuguha wivuga ngo afite ubwenegihugu. Niba atarabufite si bwo kuko reka guhereke nta nubwo wagura y'inzu ngo yiyandikeho. Ntabwo bishoboka. Ariko mu Rwanda umuntu yemerewe metero kare 600 z'ubutaka. Umunyamahanga ni nkeya, ni ikibanza cyo guturamo ugereranyije. Watura mu Rwanda, watura uri n'umunyamahanga, watura nta kibazo. Nyine urumva atari ibyo ngibyo. Yes, Tanzania rero, Tanzania numva twayivaho. Ariko tugaruke Tanzania tutarayivaho. Uziko Tanzania no kuba kashiya muri bank cyangwa nta buri kiguru nako bitemewe. Reka ubwo niba nakubwiye uziko utemere no gukora ikiyede muri Tanzania cyangwa niba twavuze umuyede umuntu udukurikiye, ubwo wumve yuko imirimo yose iringaniye n'uwo nguwo ndetse n'iri hejuru gato ntabwo muri Tanzania byemewe. Ariko hari imirimo yemewe muri Tanzania ku banyamahanga. Ku munyamahanga wemerewe kujya gukora research, ubushakashatsi buremewe. Wemerewe nanone ku munyamahanga kuba uri umuyobozi w'ikigo cyo ku rwego ruhanitse cyo hejuru, uri umu expert biremewe. Urumva icyo banga baranga abantu baza gukora akazi gaciriritse. Ariko n'umuntu ugiye muri stage aremewe. Bazaguhemba ugiye muri stage nabwo uremewe, nta mashiringi yabo uzatwara. Sibyo, nta mashiringi yabo. Yego. Ubwo rero tuvuye aho ngaho ariko wenda dusoza kuri Tanzania. Yego. Abanyarwanda nyine bashakisha umushakira ahandi muri Tanzania aho imipaka irafunze. Uzajyeyo ugiye gutembera, ugenda ubaha amafaranga, urye uryame ubundi wigarukire.
ariko buriya muri rusange ukurikije ku bintu bya politiki byubatse ntabwo imipaka ifunze. Tanzania mu buryo buri psychologique nyine icyo kintu uretse hatagira ugakata imipaka ya Tanzania ntabwo ifunze ku buryo bugaragara ariko ku buryo buri psychologique irafunguye ariko jyayo ntugire icyo ukorayo. ubwo kujya ahantu ntacyo ugiye kumarayo uragenda utembere ubateze imbere ugure ugiye ufite icyo ugiye kugura ko ntacyo ugiye kugurishayo. Menya nabwo batacyemera ntabwo bakugurira. Ibyo badafite babifata. Bashobora kutakugurira. Ibyo badafite. Urumva ibihugu bimera kuriya. Bo bareba ibyo bagukeneyeho. Byo barabifata. Ariko tuvuge nk'umuceri ntabwo bawushorera yo kuko beza mwinshi. N'ubundi iteka ryose tuba tubakeneye. Baguhitana. Niyo wagira gutyo ukaweza ukabujyana ubanza bakomerera nabi. Tugiye rero ku ruhande rwabo, iruhande rwabo turajya i Burundi. Ibyo Burundi byo nagaterera nza. Ntabwo turi bujye mu bintu byinshi. Turavuga ibintu bibiri, turacyavuga nibyo mazemo iminsi nkurikira. Uzi ko i Burundi muri sishize habaye amatora y'abagize inteko ishinga amategeko. Ishyaka rero riri ku butegetsi CNDD-FDD niryo ryayatsinze ku bwiganze hafi 100%. Oya, nzi ko rifite imyanya myinshi mu nteko ishinga amategeko. Hafi 100%. Byari ngombwa. Hanyuma uko byaje kugenda icyo ntabwo tuhatinda cyane. Ubundi biro icyo nabonye muri biro perezida, vice perezida wa mbere, vice perezida wa kabiri y'inteko nyine bose n'abadede n'abasenidede n'inyeshyamba kandi itegeko nshinga ntabwo ari baracyabitse. Itegeko nshinga ry'u Burundi, inyeshyamba zafashe ubutegetsi. Itegeko nshinga ry'u Burundi riteganya yuko muri biro y'inteko ishinga amategeko hagomba kuba harimo imirwi itandukanye niko byanditse cyangwa se amashyaka atandukanye. Yego, babirenzeho rero abadede nta mikino ngo itegeko nshinga bari gukusanya ibyo bazagenderaho bakora biro. Nari mfite amatsiko yo kureba uko bazabigenza niba iyo ngingo bazabanza bakayihindura. Yego, hakabaho referandumu abaturage bagatorera yuko iyo ngingo ivuyeho, sibyo ze kuko inteko deja ntiyari iriho, bagahindura itegeko nshinga. urumva inteko ntiyari iriho, sibyo nta nteko yari ihari. ntiyari ihari. Noneho inteko iraje ibusanye n'itegeko nshinga. Urumva itegeko nshinga bazahindura amartiki rimwe mu itegeko nshinga bamara kubona icyo kintu, kandi baramaze kubyica. Ariko bazarihindura nyuma baze guhuza ibyo bakoze n'itegeko nshinga. Ubu ngubu ikiriho nuko inteko ishinga amategeko y'u Burundi inyuranye n'itegeko nshinga ry'u Burundi. Ndagira ngo mubaze ikintu kimwe, utaranariza itegeko nshinga ry'u Burundi n'inteko ishinga amategeko. Ubundi bafata igihugu ni bande basetinze cyangwa bashyize bakoze itegeko nshinga? CNDD ntabwo yazifata igihugu, ntabwo yafashe igihugu. Reka ntigifite se, usibye n'igihugu nta n'agacimbiri. Agacimbiri mu Rwanda ni nk'iki, none se ni nk'umudugudu. Nta n'agacimbiri CNDD yafashe. Mbese CNDD arazaga bakiba ihene z'abaturage bagasubira mu kibira. Ariko izi imbaraga bari bafite mbese mu kibira ntabwo uziko bari bafite abafatanyabikorwa. Ndabizi FDL bari kumwe, turaza no kubigarukaho. Ariko CNDD yabonye igihugu, yatoraguye igihugu, imaze kugitoragura irimo irakirangara, iragitoba. Ariko nibyo noneho rya tegeko nshinga icyo wari umvuze mu kanya, itegeko nshinga bari guhonyora nibo ubwabo baryishyiriyeho. Ariko nabo bafite ubushobozi bwo kurihindura, nibo barisetinze. Ariko niba uzi uko amategeko akora, Abarundi ntabwo ari imbata z'amategeko. Abarundi ntabwo muri imbata z'amategeko. Niba uzi uko amategeko akora, byari bikwiye yuko inteko yicara, sibyo abashinga amateka bakicara. Hari ikintu kimwe kidatunganye, ntibatekinike hakiri kare icyo kintu bagikure mu nzira.
bafite ikintu cyabahumye amaso byarabagonze nyine baryohewe no buriya baryohewe no kwiba igitoro. ndashaka kumenyesha ko ntabwo mbibasiye ariko akariho karavugwa kandi umugani ugana kariho umwuko n'ikiriko niko mu Burundi umugani w'ikirundi. Aba bantu twamye tuvuga ko hariho ubutegetsi bw'abanyenda nini, aribwo twazanaga umugabo w'i Burundi umupasiteri wivanze muri politiki tuvuga ko nebere kubiterwa n'inda nini, ntabwo ari uko ari iyobokamana afite aho cyangwa ari ukwagura umurimo. N'aba bantu bari muri politiki y'ubutegetsi bw'u Burundi bafite inda nini, bari gusahurana, noneho inda nini ikabahuma amaso none se umutima wabo uri mu moko. Nyine ibyo bintu byarabarangaje rero ubwoko bumwe. Iyi article nakubwira mu itegeko nshinga ko ntabwo bayibuka muri biro y'inteko ishinga amategeko hagomba kuba harimo imirwi itandukanye. none perezida CNDD FDD, vice perezida wa mbere CNDD FDD, uwa kabiri CNDD n'abandi bose biro yose ni CNDD. ni umwihariko bose n'abagabo nta mugore urimo. Ariko ibyo by'abagore i Burundi birakora. i Burundi baracyagendera kuri amateka ya kera ya Bibiliya. Umugore ntakagera abagabo. N'abadede b'abagabo gusa genda iburira gatsinda. Urumva bo bari gukorera hanze y'itegeko nshinga. Oya ntabwo uri gukorera hanze. Itegeko nshinga nibo barishyizeho. Bashatse barikoreye kudeta. None se baca umugani mu Kinyarwanda, numvise baca umugani mu Kinyarwanda ngo akagezi k'isuri karisiba. Deja bamaze gukorera hanze y'imirongo. Hanyuma rero abadede tutarabavaho, ngira ngo udukurikiye ashobora kuvuga ngo ese ubundi murabashaka, ariko bafite n'imitwe ikomeye. Abantu bo muri CNDD bo ubwabo nabo bamaze gucikamo, ntabwo ari ibice bibiri, ibice byinshi. Ubundi ubundi se bari bafite igice kimwe ntibahuza ari byinshi, ntibigeze bahuza. Reka twemere ko bari bahuje. Ashobora kuba hari igice cyegamiye kuri Nkuru Nziza, kimushyigikiye kandi adahari, n'igice cyegamiye kuri uyu mugabo w'umukomediye Neva. Neva no mukomediye. Yego. Neva umukomediye. Ibiraya n'ibigori. Ngajya kwimbura ibiraya. Ahubwo no mugabo wamuza nawe tukaganira. Bamujyane mu buhinzi. Ariko ibyo minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi ajye mu gishanga yambare bote. Noneho kuyobora igihugu ntabwo abishoboye. Imbonerakure ejo bundi numvise urumva ujya mu bagumyabanga turagabuyemo imigwi muri twebwe bugije imbonerakure yuko abadede bafite ibibazo. Bafite ibibazo. Turagabuyemo imigwi kuriya kuntu uzamva abantu bavuga ngo imbonerakure ngo nabicanyi, imbonerakure zikora ibi, burya ntabwo ari imbonerakure zose, harimo imbonerakure z'ukuri n'abandi bakora biriya nyine wumva. Niyo baba bari muri group tuba turi mu mugwi wa, urabona ukuntu ibintu byifashe. Yego ujya mu bagumyabanga turagabuyemo imigwi muri twebwe bugije ndi imbonerakure uri imbonerakure. Yego turagabuyemo imigwi kuriya kuntu uzamva abantu bavuga ngo imbonerakure ngo nabicanyi, imbonerakure zikora ibi, burya ntabwo ari imbonerakure zose, harimo imbonerakure z'ukuri n'abandi bakora biriya nyine wumva. Bivuze ngo bari abicanyi ntabwo ari imbonerakure z'ukuri. Harimo imbonera bose ni imbonerakure, ahubwo icyo batandukaniyeho ni mentalite cyangwa se imyumvire. Harimo abafite imyumvire rero ipfuye yo guhemukira abene igihugu. Noneho imbonerakure hatumva imbonerakure nyakuri niba itatubeshya, niba koko ari imbonerakure nziza, umva ikiri kugaya CNDD, iri kugaya aba CNDD iri huyo, ibyo CNDD iri gukora iri kugaya CNDD FDD y'uyu munsi. Asa kafi rabona yuko ati ibihugu byo muri Afrika biraronka amafaranga menshi. Igihugu yarigeze gushyira ingufu nyinshi mu bintu by'amahinguriro, harahinguriro ryakora amabati, ryakora amaferabeto, hoteli icyo gihe yari yivumye, ariko bose bari hehe ubu? Hano ari kuvuga abantu
uzoza urabona ibintu bishasha kuko umaze kumbura ukungene abashinga amateka muri 2008 bangana y'amamiliyaridi y'ibihumbi amajana ayo mafaranga kubera cyatunguka uri umunsi akaguma uri umwaka bakazana yandi batavuga ati amafaranga yakoze naya yungutse. urumva eka ntitushaturekera aho ngaho imbonera kure ikibazo bafite we hari aho yabajije ngo kuva muri 2020 wambwira ikintu cy'iterambere Burundi bwagezeho. ariko barimbura ibirayi urumva barahinga ibirayi abarundi uwo nguwo baganiraga arakibura urumva ahubwo araseka yego arangije ati ko bagira amamiliyaridi amagana ya bije iyo umwaka urangiye ko batatwereka ibyavuyemo urumva Burundi iyo ni iki ibintu byose ubukungu bw'igihugu buri kujya mu mifuka y'abantu bamwe iyo ni imbonera kure iri kubivuga yego. hanyuma rero niba umuntu umwe atinyuka agashyira ijwi hanze kandi uyu nguyu ni wa wundi tuvuga ngo udafite ikibazo cy'uko wenda yabura umwanya yego abari mu myanya nabo buriya barabibona ariko baracecetse avuga bamukura mu mwanya kandi ari bwikuriyemo ibirayi. CNDD rero ikintu irangariyemo tunayivaho itatufata ikintu irangariyeho iri mu bintu bibi iri kwiba muri Kongo hanyuma n'ibintu by'ubuhezanguni ifatanyije na ba Tshisekedi n'abaperezida nka ba Kikwete ngo byintuze ngo bya Hutu ngo naho Matutsi ngo bararwanya Himatutsi ngo impaya ngo bo ngo naba Bantu ngo ni Bantu bararwanya ngo Himatutsi ibintu nk'ibyo ngibyo ari naho bahurira na FDL. icyo nenda kukikubaza ngo CNDD FDD irahurira he na FDL? Juste niho bahurira na FDL yego. ubu ngubu ndumva kuwa gatatu y'icyumweru gishize nibwo namenye yuko FDL iri kwimurira ibirindiro byayo i Burundi. muri Kongo byanze ni Kongo izasarambe ziri kubavutura urumva bari kwimurira ibirindiro byabo i Burundi bitavuze ko nundi batari bahari kubera yuko ngiye mfite amakuru ko no mu barimba umukuru w'igihugu harimo aba FDL neva arindwa na FDL ayo makuru arazi niko bavuga niko biri kuvuga niko bivugwa yego. banavuga yuko yakudeta yo muri 2015 ko bwa nkuru nziza 2015 ko bwa nkuru nziza yari yabaye rwose yarangiye FDL aribo baje gutanga umusada bakayiburizamo biva kuki ariko ababantu bafitanye biva ko FDL na CNDD FDD no CNDD parite Hutu ibawe irahari niyi nyine niko yitwaga kera niko yitwaga iba mu ishyamba yabanaga na FDL yarabyawe na MRN de Parme Hutu oya nta MRN de Parme Hutu yigeze nose yahunze itari igice cya MRN abantu bambabari nyine yahunze barabarwanya aba MRN FDL ubundi yabyutse yabanje kuba ariri itarajya muri Kongo bajya kuyikubita mu Rwanda ibintu by'abahutu bya Hutu kuntu Hutu power bya Hutu power none igeze hanze ibarire niba ntabwo byibuka neza yaje kubyara FDL ariko hagati ya FDL na arire yari yarwarakabije hariho n'icyitwaga ngo ikimama ndabyibagiwe na Ingabire yari arimo urumva wenda dushobora kuzabikoraho ikiganiro umuntu yabiteguye ubutahane tuzabibavira muzi neza noneho bibyara FDL bamaze kubitunganya neza ngo baze kubohora ngo gufata u Rwanda sibyo aho rero les FDL bari kumwe na CNDD parite Hutu kuko iyi CNDD yari umutwe w'inyeshyamba zari inyeshyamba ako kantu ka Hutu kavuyeho gute bararebye bamaze kugera mu gihugu ntabwo bigeze bafata igihugu nongere mbisubire yego bamaze kukibona nka kado
bari abasaza barangaye bakakibaha, baravuga bati ntabwo mwayobora igihugu, ushobora kuba ari Mandela wabibabwiye, ntabwo mwayobora igihugu mu mwitwa mwariho ako kantu ka Hutu, bagakuraho bashyiraho FDD, CNDD FDD. Ariko aba CNDD aba badede babanye mu ishyamba, mu buzima bw'ishyamba na FDLR, ari nayo sano nyamukuru uyu munsi ibasunikira kuba ingabo, kuba inyeshyamba z'aba baheza ngo nibo muri FDLR, ayo baba bari kurinda umukuru w'igihugu. nyine nakubwire ko Nkurunziza yigeze no kuza mu Rwanda ajya gusura abantu bavuye muri FDLR bari mu ngando baraziranye, ajya kubabwira ati bya bindi twajaga tuvugana mu ishamba ntimuzabivuge, oya ati byarahindutse. Nkurunziza yanyuze mu kidendezi, yari yarabatijwe, yari yarabatijwe, Nkurunziza yari yarabatijwe kuba yasuye igihugu. Urumva ntabwo niyo kaba kariyo ku mutima ntabwo yari kukamugiraho, ati bya bindi twapanze mu ishyamba basha byarahindutse, muraraba yuko nyene byarahindutse bimebadirika. Deja yari yaramaze kuba perezida, ndetse n'abandi bapangaga imigambi bakiri mu buzima bw'ishyamba nabo bagarutse mu gihugu, batashye nyine we yagiye kubaganiriza, arabwira ati mwebwe mugeze mu gihugu rero nimufatanye n'abandi kubaka igihugu, bya bindi twajyaga dupanga yego byararangiye, ntabwo bishoboka, ntibishoboka. Urumva ibyo bivuze iki? barabanye, bari bafitanye ibanga, n'ubu rirahari. Ubu rero niho uyu mugabo Neva we ashobora kuba atarigeze atari umuntu atari umuntu wisanzuye, ahubwo ni umudede mubisi, uriya ni umudede wuzuye, aho si umuntu ushobora guhinduka, afite fixed mindset, afite icyonko ushobora guhinduka. Never ni fixed mindset, ntabwo ari umuntu ushobora guhinduka. Niyo mpamvu ubona yuko nyine ibyo bintu byose, kuko Nkurunziza niba yaratangiye utwo tuntu kuko ari akajeste keza, agenda akabwira ati rero muraje murakoze mubwire n'abandi baze. Ariko ufite n'amakuru yuko nubwo bimeze bitya biravugwa ko abarundi nk'uko wabikomojeho barimo barakira FDLR, ukuri gukubitwa na M23, FDLR kugenda yenda ritsindagira Burundi. Ariko hari agatwe kigeze kuvuka kitwa CNDP muri za 2006 kure cyane, uzi kuntu nako kakubise M23, kakubise nuze, ugiye kure cyane, kakubise FDLR nyine karayikubise we. nyine CNDP ni rwo rubuto rwavutsemo M23. Yego, ayo rero cyaba ari ikindi kiganiro, na amateka cyaba ari ikindi. Ariko ndagira ngo tugana no ku musozo, naho FDLR nyine icyo nakubwira, yego yimukiye ku gice cy'u Burundi, ubu iri Burundi, biherereye banakora mobilisation abantu babi Burundi, mbwira n'urubyiruko ruri mu Rwanda birinda abantu babahamagara bari Burundi, bakora mobilisation bashaka gufata abantu ngo babigize mu buzima bw'ishyamba bakabajyana muri iyo mitwe yo hanze, ariko cyane cyane FDLR. Burundi buri kubafasha muri rekiritema. Mbere mu minsi yashize igihe u Rwanda rutari rumeranye neza n'Ubugande, hari abantu b'Ubugande nabo bahamagaraga abantu cyane, ati we murabona icyo gihugu bimeze gute iki n'iki. Ariko urubyiruko rero rwirinde, ntibakababwira amafaranga ababwira ngo bazajya baguha amadolari ku munsi. Iyo wagezeyo ewana, ngira ngo murabizi bariya hari uyu muhungu wasimbuye Sankara, yego uramubona, yitwa Herimani ntiyafashwe, ariko ntarafatwa, yaratashye, arahari, yaratashye baramufashe. Herimani buriya nawe yagiye muri ako kajagari, yari umwarimu i Nyanza iwabo, ari teacher, agenda banza yigishaga no muri segonderi, ahubwo agenda akurikira amafaranga gutyo, agiye mu kazi, irangira yisanze muri wa mutwe bitwaga FLN.
nawe yajyaga wumva mu makuru afite ikibunda ndamwibuka ifoto ye afite ikibunda cya mashini gani n'igishende cy'amasasu nka metero 8 ari guhamagara urubyiruko ngo muze ngo tujye kubohora u Rwanda nkaho sha ari he nibereye iwabo Nyanza yarataje akurikirane ndebe ko yasubiye no mu kazi yarataje yagiye mutobo baramuhuguye yamaze yaranabatijwe ntabwo ari ukumukora baramusengeye. Reka rero dushimira abadukurikiye ariko kandi mukore subscribe mutwandikire muri comment ako kana rwose mutubwire aho dukwiye gukubita umwotso. Ikindi tubwira urubyiruko nkuko yabivuze, mwirinde ababahamagara babizeza ibitangaza aho babajyana ni habi hanze bibiri bivuga ko hanze haba imbwa n'abarozi. Ubundi urajya hanze kugira urajya hanze kugira mutuze wanyu mugume mu gihugu muzarya ibyiza byo mu gihugu. Ni mwemera mukumvira kandi mugatuza muzajya ibyiza. Ubuse nk'umwana wibyihe niwa bakagurisha akajya muri Tanzania arajya he? Tanzania mwamaze kumva ibyabaye ni hanze nyine n'ahandi niko bizagenda. Reka dushakishirize hano iwacu kandi ibihe byiza rero kandi Imana ibarinde. Mwari kumwe na Dieudonné ndetse na Nshimiyimana Jean Damascene. Murakoze cyane.